bitangira rwose ibyo yabahamagariye gukora ndetse rikababera n'isezerano ry'igihango cy'ubusabane bwabo nawe ndetse na hagati yabo ubwabo. Ingingo ya kabiri, muri uyu mugenzo Kristo ntatambirwa se ndetse nta n'igitambo ubwacyo icyo ari cyo cyose kiba gitambiwe gukuraho ibyaha byaba iby'abazima cyangwa iby'abapfuye, ahubwo ni urwibutso rw'uwo witanze ubwe ku musaraba rimwe ngo bibe bihagije iteka, ni ituro ryo mu mwuka ryo gusingiza Imana kubwabo. Niyo mpamvu igitambo cya misa cy'ubupapa nk'uko bacyita ari ikizira cyane, kuko gisuzugura igitambo cya Kristo wenyine wabaye impongano y'ibyaha byose by'abatoranijwe. Umwami Yesu yategetse muri uyu mugenzo yategetse abagaragu be gusenga no gushimira k'umugati na divayi, bityo bikaba bitandukanyijwe n'ikoreshwa risanzwe kugira ngo bikore imirimo yejejwe: gufata no kumanyagura umugati, gufata igikombe, kandi bamara gufataho ubwabo bakanasangiza abandi bose. Ingingo ya kane, kwima abantu ku gikombe kuramya ibikoreshwa mu igaburo, kubizamura hejuru cyangwa kubitembereza ngo abantu babyunamire, no kubibikira kuzakoreshwa mu yindi mirimo y'iyobokamana, byose binyuranye n'imiterere y'uyu mugenzo n'icyo Kristo yawushyiriyeho. Gatanu, ibintu bifatika bikoreshwa muri uyu mugenzo iyo bimaze gutunganyizwa gukoreshwa nk'uko Kristo yagennye, bigirana isano na Kristo wabambwe ubwe nk'aho ari we by'ukuri, nubwo byo biba ari igishushanyo, ku buryo rimwe na rimwe byitwa amazina y'ibintu bihagarariye, mu yandi magambo umubiri n'amaraso bya Kristo, nubwo mu buryo bw'ukuri no mu miterere yabyo bikomeza kuba umugati na divayi gusa nk'uko byari bimeze na mbere. Rero twatangiye guhera ku gice cya 28 turi kwiga umubatizo n'igaburo ryera. Iyo ngingo twarayize turayisoza, twiga ingingo ya igice cya 29 kivuga ku mubatizo, birerekana ko nyine igice cya 28 yari introduction y'umubatizo n'igaburo ryera. Ariko noneho tugenda twiga buri kimwe ubwacyo, twiga umubatizo hano aho twari tugeze n'igaburo ryera. Ariko nsubira inyuma gatoya kugira ngo tuze kwiga iyi migenzo cyangwa se imihango, nyine twabanje kumva twese wenda bari bahari cyangwa se n'abaje uyu munsi. Mu by'ukuri turi kwiga iki kintu cyitwa imigenzo cyangwa se umuhango, nibwo nongeye kumva uburyo umuhango cyangwa umugenzo ari ikintu kitoroshye. Hari igihe gusa wenda dusoma muri Bibiliya tukabona wenda Yesu yarapfaga n'abafarisayo kubera ko ngo bakurikizaga imigenzo bahawe na basekuruza babo, twebwe tukumva ko ari ikintu cyoroshye. Ariko byageze ubwo nko mu gice cya 15 cy'ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko, aho Yesu yacyahaga abafarisayo ngo kuko bakurikiraga cyane cyangwa se bazirizaga imigenzo bahawe na basekuruza babo, ngo kugeza ubwo bari barayizamuye, kugeza ubwo basuzuguraga amategeko y'Imana. Yesu Kristo rero atangira kubahana, ari kubabwira ko mu by'ukuri atari ko byagakwiye kugenza. Akababwira ati rero mwebwe mucumura amategeko y'Imana kubwo kuziririza imigenzo mwahawe na basekuruza banyu. Kwerekana iki rero? Umugenzo ni igikorwa cyangwa se ni umuhango abantu bakora, ariko ukazakorwa na buri generasiyo yose izaza cyangwa se izabaho. Nimba mu Bibiliya aho berekana wenda barahawe umugenzo wo gukaraba mu gihe wenda bagiye kurya no kujabika ibintu cyangwa se kubishyira mu mazi, uwo mugenzo wari umugenzo uzakurikizwa mu bihe byabo byose. Byanteye rero kumva uburyo mu by'ukuri iyi migenzo Kristo yahaye itorero rye, uburyo ari imigenzo ikwiriye kurindwa cyane, kubera ko iyi migenzo ikoreshejwe nabi yaba mu gihe runaka ishobora kuzakoreshwa nabi, ikazatuma niba twe turi kuyikoresha nabi cyangwa se turi kuyifata nabi muri iki gihe.
abazaza nyuma yacu nabo bakazayikoresha nabi. Ni ukwerekana ko mu by'ukuri kera imigenzo uburyo iri gukorwa biba byangiritse. Niyo mpamvu rero kubera ko ari ikintu ntazakoresha njyenyine, ahubwo Kristo yategetse ko iyi migenzo izakoreshwa kugeza igihe Yesu Kristo azagaruka. Ni ibintu rwose bikwiriye kurindwa mu gitorero kiri ku isi. Niyo mpamvu ngitangira wenda kujya gutegura ku mubatizo, natekerezaga ko wenda mu by'ukuri tugiye kwiga umubatizo nyine, ariko nasanze mu kintu gikomeye umubatizo n'ifunguro ryera ni ikintu gikomeye cyane, even no mu mateka y'itorero, kuko tubona ko hari bene data bizera ubutumwa bwiza ariko bagiye batandukanira kuri ibi bintu. Umwe akagira uko yemera umubatizo, undi nawe akagira uko wemera bagatandukana. Akavuga ati mu by'ukuri ya turizera, turi bene data, iby'ingenzi ku butumwa bwiza turabyemera, ariko iki kintu kiratuma uzajya uteranira aha nanjye nteranira aha, ariko tubana amahoro. Rero iki kintu rero ntabwo ari ikintu nyine cyo gufata minenego nk'uko Abanyarwanda bavuga, ntabwo ari ikintu nyine cyo gufata mu buryo bworoshye. Niyo mpamvu rero tuzadufata umubatizo mu by'ukuri. Iyo turi kwiga ibi bintu njya mbabwira ngo nta nubwo twakwiga umubatizo mu kuri kwawo ngo tumenye, ariko impamvu ntekereza ko confession of faith ibaho ni ukugira ngo nibura buri mwizera mu itorero ajya amenya nibura amakuru y'ukuri y'uko ibyanditswe bivuga ku mubatizo, ku buryo wowe ubwawe n'undi wakubaza ibyo wizera ku mubatizo uba uri capable yo kumusubiza icyuzi cyangwa se icyo birivuga. Uko niko rero bimeze n'ifunguro ryera cyangwa se akunda kuryita ifunguro ryera cyangwa se igaburo ryera. Niyo mpamvu rero ntago ndi bujye muri ibice twabanje, ariko nyine mwumve ko niba turi kwiga imigenzo, niba turi kwiga imihango Kristo yatanze mu itorero, twabonye ko turi kubyiga nta yindi mihango cyangwa se nta yindi migenzo dufite mu itorero uretse imigenzo ibiri gusa, umubatizo n'igaburo ryera. Iyo niyo migenzo Kristo ubwe mukuru w'itorero yagennye ko itorero ryo rikwiye ku isi rikwiriye guhora rigira gute ryitondera kandi rigira gute rikurikiza. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri twiga ku bice igice nyine cya 30, igice cya mbere n'icya kabiri kivuga imiterere y'iri gaburo ryera. Igice cya gatatu n'icya kane, icya gatatu twize kivuga uburyo mu by'ukuri dukwiriye uburyo rikwiriye gufatwa mu buryo bukwiye, ariko igice cya kane turi bwige ni uburyo nono rifatwa mu buryo budakwiye. Rero igice cya gatanu nubwo aricyo ndi busorezo gifatanye n'igice cya gatandatu, ni ukwerekana nono ibikoreshwa mu gihe turi gufata igaburo ryera. Uyu munsi rero turaza kwiga nyine igice kimwe, ariko igice cya gatandatu tuzakiga ku wa kabiri. Mucyo rero twabonye mu bice bya mbere mu miterere y'igaburo ryera, twabonye cya mbere uwarishyizeho, twabonye ko ryashyizweho na Yesu Kristo mu ijoro yagambaniwe mu ntago ndi buzitye mu byanditswe, kubera ko nyine twabyize wenda baza abatarabikurikiye baza gukurikira audio. Twabonye ko mu by'ukuri nta wundi muntu wigeze ushyiraho iyi migenzo, ni Kristo ubwe wenyine. Niyo mpamvu igihe tugiye gufata ifunguro ryera, igihe tugiye kubatizwa, ukwiriye kumenya ngo ntago ugiye gukora umuhango wa joy, ntabwo ugiye gukora umuhango w'itorero ryawe, ugiye gukora umuhango cyangwa se kumvira umugenzo washyizweho nande na Kristo. Ni nayo mpamvu rero iyo tugiye mu bitekerezo byacu twumva ko ikintu tugiye gukora turi kumvira umwami, bidutera kumva ko n'icyo tugiye gukora gifite agaciro cyane. Usibye ko gusa abantu wenda nk'ahantu abantu babanje mu madini, abantu bajyaga gufata ifunguro ryera bagahunga, ukabona abantu barasohotse bose, wabona hasigaye abantu bakeye, ukibaza kubera icyo abantu basohoka bagiye kwegera igaburo ryera. Mu by'ukuri bagatinya ubwo bwoba nyine, nta busobanuro bufite kuko ntibabazi n'icyo, ariko mu by'ukuri bavandimwe twagakwiye kuzajya tujya gufata igaburo ryera atari ugutinya nk'abafite ubwoba bwabyo, ahubwo tukumva imbaraga Kristo yaritanganye kugira ngo tujye turifata mu itorero. Ntekereza ko ibyo ngibyo bidufasha niyo tugiye kuryegera, tukaryegerana umutima ukunze, tukaryegerana umutima ushaka, kuko tuzi ko nabwo kubikora ari ukumvira umwami. Ikindi kintu yavuze, naho bikwiriye kubera, naho umuhango ukwiriye gukorerwa,
Yesu Kristo yavuze ngo nuko kugira ngo ryubahirizwe mu matorero ye. Mucyo twari turi kwiga twabonye ko mu byukuri ubundi baptism ni umuhango ariko uri private, ariko igaburo ryera ni umuhango uri corporate, nuko rekana ko ni umuhango ndafata njye nyine, ahubwo ni umuhango dukora turi mu matorero cyangwa se turi mu iteraniro. Ikindi kandi yerekanye igihe iyo mihango izagarukira, yaba no mu igaburo ryera bayivuga, ni ukugeza ku mpera y'isi. Nuva ngo ntagiye dukwiriye kuzagira tuba bati none muri iki gihe turabona tudakwiriye gufata ifunguro ryera cyangwa se igaburo ryera, reka tuzarifate. Oya, dukwiriye guhora turifata kugeza Kristo agarutse, kuko nicyo gihe yagenwe. Impamvu yabyo rero cyangwa se purpose y'uwo muhango ngo ni ukugira ngo bibabere urwibutso, ni ukugira ngo rubabere urwibutso ndetse bigaragaza igitambo cyo mu rupfu rwe, ni urwibutso rwo kwibuka urupfu rwa Kristo, bituma bizera bakomezwa mu kwizera ibyo baronkeye muri rwo. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ntabwo ari urwibutso gusa rutwibutsa urupfu rwa Kristo, ahubwo bidutera natwe gukomezwa mu byo twaronkeye mu rupfu rwe. Tuba twibuka icyo Kristo cyangwa se igitambo cya Kristo, ariko natwe mu by'ukuri bikadutera gukomezwa mu byo twaronkeye mu rupfu rwe. Niyo mpamvu rero hano avuga ngo kugaburirwa mu mwuka, ugukurira muri we, kurushaho kwitangira rwose ibyo yaduhamagariye gukora, ndetse rikabera nk'isezerano ry'igihango ry'ubusabane bwabo nawe ndetse no hagati yabo ubwabo. Rero iki kintu kizagenda kigarukamo yuko ari urwibutso, tuzagenda tureba uburyo mu by'ukuri hari igihe cyageze ko abantu batangiye gufata igaburo ryera badashingiye ku rwibutso, ahubwo bashingiye ku kindi. Ikindi kintu nyine twabonye mu miterere yayo ni uko muri uyu mugenzo Kristo adatambirwa se, ndetse nta n'igitambo bwacyo icyo ari cyo cyose kiba gitambiwe gukuraho ibyaha by'abazima cyangwa iby'abapfuye. Ni ukwerekana iki? Ni ukwerekana ko iyo turi gufata igaburo ryera ntabwo ari cyo gihe Kristo aba atambwe, ntabwo aba atambiwe se, nta n'igitambo icyo ari cyo cyose batangiye umunyabyaha yaba ari uriho cyangwa uwapfuye, ahubwo twabonye ko n'urwibutsa ahubwo rutwibutsa upfu Kristo yagize gute, yapfiriye umunyabyaha. Nta gitambo rero kiba gitambye aho ngaho. Niyo mpamvu tuza kubona ko mu by'ukuri hari group imwe muri church history abo bita ba hyperliteralism, ibo bafataga nyine uyu mubiri wa Kristo bakawufata nkaho Kristo yawumanukiyemo cyangwa se wahindutse nyine Kristo, nyine n'uburyo uraba uri kurya Kristo. Ibo niko babifataga. Rero iki kintu cyarakuze kugeza ubwo nyine abantu bibwiraga ko mu by'ukuri igihe bari gufata umugati bari kurya Kristo. Niyo mpamvu rero nyine bavuga ko hano ntabwo batambiwe se, nta nubwo batambiwe ibyaha by'umuntu wari we wese, ahubwo ni urwibutso bakomeza kubisubiramo ubwo uwitanze ubwe ku musaraba niwe ngo bibe bihagije iteka ryose. Ni ukwerekana ko iyo umuntu avuze ngo dufashe umugati ni Kristo tuba turiye, ku kindi cyumweru cyangwa se ku kindi gihe nabwo tugafata umugati, ni ukwerekana ko Kristo ahora agira gute, ahora atanga. Kandi icyo biyivuga ikavuga ko Kristo yatambwe rimwe ngo bibe bihagije iteka ryose. Rero ntabwo gusa biba bihinyuye uwo mugenzo, ahubwo navuga ngo byishe bihinyuye n'igitambo cya Kristo cyatambwe rimwe kugira ngo umunyabyaha agire gute, ababarirwe. Niyo mpamvu rero bavuga ngo niyo mpamvu igitambo cya misa cy'ubupapa nk'uko bakita ari ikizira cyane, kuko gisuzugura igitambo cya Kristo wenyine wabaye impongano y'ibyaha byose by'abatoranijwe. Hano nyine ni ukwerekana ko mu gitambo cya misa abantu babaye muri Gatolika, nge siho nakuriye, ariko abantu nabonaga wenda na misa, ariko mu by'ukuri tubona ko igitambo cya misa igihe cyose bafata Ukarisitiya. Turaza kubivuga uburyo mu by'ukuri kiriya kintu guhora kugikora, nimba bemera ko Kristo aba ari uriya mugati baba bariye, ni ukwemera ko nyine buri gihe bahora barya nde? Bahora barya Kristo. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri iki gitambo nyine cya misa kiri wrong, ntabwo nyine ari ukuri, kubera ko kiba gihinyura igitambo cya Kristo cyatambwe rimwe kugira ngo umunyabyaha agire gute, abarirwe ibyaha.
cyagatatu rero twabonye mu byukuri uburyo bwiza bwo kubahiriza umugenzo nuko umwami Yesu yategetse muri uyu mugenzo yuko abagaragube bakwiriye gusenga cyangwa se mu gihe basenga no gushimira kugwa umugati na divayi niye mpamvu rero aba bayobora cyangwa se aba bayobora uyu mugenzo bakwiriye gusenga barabivuga hano ngo bityo bikaba bitandukanyijwe n'ikoreshwa risanzwe kugira ngo bikore imirimo yejejwe nuko rekana ko mu byukuri mbere yuko dufata kiriya gikombe na divayi aba abayobora umugenzo barabanza bakasenga isengesho riba rimaze iki riba ryerekanye ko uyu mugati twakuye muri branjeri ntabwo ukiri umugati ahubwo werejwe gukora undi murimo bitume rero mu byukuri abagiye kwegera igaburo ryera ntabwo babakiureba nk'umugati bavuye muri branjeri ahubwo bawureba nk'ikimenyetso kitwibutsa urupfu rwa Kristo rero iryo sengesho nta kindi rikora ni ukugira ngo mu byukuri bibe bitandukanyijwe n'umurimo usanzwe byari bisanzwe bikoreshwa kugira ngo noneho bikoreshe umurimo ugize gute wejejwe rero gufata no kumanyagura umugati gufata igikombe kandi bamara gufataho ubwabo bakanasangiza abandi bose nuko rekana ko mu byukuri ntaga ari iby'umuntu ku giti cye ahubwo nuko buri muntu wese agira gute afata ku mugati no ku gikombe ya rero mu byukuri ntabwo nyine umugati uba wabaye Kristo nta nubwo kiriya gikombe kiba cyabaye amaraso ye mu buryo buri iterari ahubwo twabonye ko ni ibishushanyo bidushushanyiriza uwo mubiri wa Kristo watambwe ku bwacu n'amaraso ya Kristo yaminye ku bwacu byose rero mu rupfu rwe akaba ari bwiyo twegeye igaburo ryera tujyana iyo mitekerereze tujyana uko kuri kwa Bibiliya rero ahantu icyo tugiye kwiga cya kane kiravuga ngo kwima abantu ku gikombe kuramya ibikoreshwa mu igaburo kubizamura hejuru cyangwa kubitembereza ngo abantu babyunamire no kubibikira kuzakoreshwa mu yindi mirimo y'iyobokamana byose binyuranye n'imiterere y'uyu mugenzo n'icyo Kristo yawushyiriyeho mu byukuri iyo turi kwiga umubatizo n'igaburo ryera tugenda cyane cyane dusa nkaho turi kugenda twigizayo gaturika kubera ko uyu mugenzo yawukoreshaga mu buryo butari bwo niyo mpamvu ibi bintu byose mu byukuri dusomye hano ni ibintu byerekana ko mu byukuri bihamya ko imiterere y'uyu muhango twasibiye na Kristo ubwe kubera ko byanditswe mu ijambo ry'Imana iyo biri kugenda kuriya mu byukuri iyi miterere yose kera imiterere y'ifunguro ryari bayageze gute iba yangiritse niyo mpamvu rero dukwiye kureba impamvu mu byukuri bavuga ngo iki kintu kivuga ngo kwima abantu igikombe iri jambo rijya rikunda kungora ari amagambo abiri nyine avugwa kimwe avugwa kimwe ariko asobanuye mu buryo butandukanye igikombe n'igikombe igikombe n'igikombe igikombe ni ahantu nyine mu naho igikombe ni igikombe nyine sibyo rero ninza kubivuga wenda nimutinda aho ngaho rero iki kintu kivuga ngo kuzamura igikombe ni ukwerekana iki ni uko mu by'ukuri kiliziya gaturika mu kintu yemera ko iyo koko umuntu afashe umubiri cyangwa se umugati nuko aba uba ari umubiri wa Kristo nyine mu buryo buri iterana yafata umugati uba ari umubiri wa Kristo yafata igikombe biba ari amaraso ya Kristo mu buryo buri iterana niyo mpamvu rero iki kintu cyo kwima abantu igikombe biva hehe nuko ibo bavuga ko mu gihe bahaye abantu nyine urumva nimba bemera ko ari Kristo ubwe guha abantu nyine uyu mugati no kubaha igikombe ni ukwerekana ko baba batinya ko abantu bari buze kwanduza uwo muhango
rero bihimbira ubwo uburyo bwabo bwo kuvuga ko mu byukuri iyo umuntu afashe kimwe muri byo kuko byose nubundi biba ari Kristo bishushanye ngo biba bihura nuko yafata byombi mumva iki kintu kuntu nyine gitangaje kandi nyine kirimo na heresi minigoye cyane niyo mpamvu mwumve ntago bihereye ku buryo umuhango ugiye gukoreshwa ahubwo bihera ku buryo bemera uyu muhango niyo mpamvu bavandimwe icyo umuntu cyangwa se inyigisho umuntu yemera nizo zigena ubuzima baho ntabwo waba wemera inyigisho y'ikinyoma ngo nurangize ubeho ubuzima bw'ukuri ntibishoboka ahubwo iyo wemera ikinyoma ubaho ubuzima nyine bw'ikinyoma niyo wemera inyigisho y'ukuri ubaho ubuzima bw'ukuri niyo mpamvu urebeye hano kuba bemera ko gusa bemera ko umugati uba wahindutse Kristo umubiri wa Kristo igikombe kigahinduka amaraso ya Kristo direct iyo ba approaching icyo kintu biba bitandukanye nuko umuntu ya approachinga ibyo byose ribona nk'igishushanyo kidushushanyiza ikindi kintu bituma rero mu by'ukuri kuba abantu babona izo nyigisho mu buryo bubiri butandukanye nicyo gituma n'uburyo bakora iyo migenzo biba bihabanye niyo mpamvu rero mu by'ukuri kubera ko byapfiriye kuba abantu bamaze kwakira mu mitekerereze yabo yuko umugati uba wahindutse umubiri wa Kristo igikombe kigahinduka amaraso ya Kristo bituma rero mu by'ukuri bumva ko uwo muhango nuhabwa abantu barawanduza muri uko kuwanduza rero nta kindi gikwiriye kuba nibabaha kimwe n'ubundi biraba bigira gute biraba byuzuye ariko ibyo nibyo bihimbiye biraba byuzuye ko n'ubundi bafashe wa mubiri wa Kristo wose niyo mpamvu najyaga mbitekereza ariko nyine simbibone ntangiye kubyiga nibwo umuntu nyine utangira kuyibona mujya mubibona muri misa mbona padiri niwe ujya ukoresha igikombe wenyine niwe wenyine ujya unywa divayi nta wundi muntu wenda mu bantu babaye muri gatolika barabizi ukaristi ibo nyine bemera ko ntago abantu bakwiriye gufata byombi ahubwo padiri cyangwa se priest ni ukwiriye gufata byombi kandi ni ukuvuga ngo uwe ufashe byombi aba yujuje umuhango n'uriya ufashe kimwe nawe aba yujuje iki umuhango ariko bavandimwe ntago aribyo tubona muri bibiliya niyo mpamvu mu by'ukuri nko muri katekisimu yabo bavuga ko mu by'ukuri Kristo uko agaragara nibyo nahimaze kuvuga agaragara nyine mu by'ukuri muri ibyo bishushanyo bibiri abigaragaramo nicyo gituma bumva ko ubwabo bakumva ko mu by'ukuri umuntu afashe kimwe abafashe byose ndaza kubereka mu by'ukuri nyine ingaruka zirimo cyane ariko icyo bibiliya yerekana ko ikimenyetso cyuzuye cyo kugira ngo uyu muhango ube wuzuye nuko uwariye ku mubiri wa Kristo akwiriye kunywera no ku gikombe cyiwe mu gihe bavuga ngo mu by'ukuri umwe akwiriye kurira ku mubiri we ariko mu by'ukuri igikombe cye kandi akaba ageze gute akaba byujuje ariko mu by'ukuri ntabwo ariko bimeze reka mbaye nk'urugero wenda kuri ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko ibice 12 umurongo wa 23 Samuel wenda yansomera niba afite Bible igice cya 14 umurongo wa 23 14:23
aravuga ngo yenda igikombe amaze kugishimira arakibaha banyweraho bose. Yenda igikombe amaze kugishimira numvise hari umwanywe undi arareka banyweraho bose. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo 26:27, yenda igikombe aragishimira kamere kuri 26. Bakirya Yesu yenda umutsima arawushimira arawumanyagura awuha abigishwa be arababwira ati ni mwende murye, uyu ni umubiri wanjye. Yenda n'igikombe aragishimira arakibaha arababwira ati munywere kuri iki mwese, kuko yari amaraso yanjye isezerano rishya ava ku bwa benshi kugira ngo bagira gute kugira ngo babarirwe. Rero bavandimwe, iki kintu cyo kwima abantu igikombe ni ukwerekana ko mu by'ukuri ntago bihuye nyine no kuri kwiki kuri ijambo ry'Imana, ahubwo Bibiliya yerekana ko mu by'ukuri wafashe igikombe akwiriye no gufata iki, akwiriye gufata umugati, cyangwa se uwanywereye uwariye umubiri wa Kristo akwiriye no gufata ku maraso ye nk'ikimenyetso cy'amaraso ye atwibutsa urupfu rwe. Sibyo? Niyo mpamvu ikindi kintu bavuga hano nyuma yo kwerekana iki gikombe bavuga ngo kuramya ibikoreshwa mu igaburo, kubizamura hejuru cyangwa kubitembereza ngo abantu babyunamire no kubibikira kuzakoreshwa mu yindi mirimo y'iyobokamana, byose binyuranye n'imiterere y'uyu mugenzo n'icyo Kristo yawushyiriweho. Reka mvuge kuri iki kintu cyo kuramya ibikoreshwa mu igaburo. Nk'uko ndi kwirefera ku buryo wenda ibyo umuntu yagiye asoma, ariko kandi n'amashusho tugenda tubona muri misi isanzwe, nuko mu by'ukuri iyo tubona iyo abantu bagiye kwakira Ukaristiya, hari abafata gutya, hari abapfukama. Icyo kimenyetso rero kubera ko bihera mu kwiyumva ko uwo bagiye gufata ari Kristo, uwo bagiye kurya ni Kristo ubwe. Niyo mpamvu rero kugira ngo berekane imbaraga z'icyo kintu, niyo mpamvu habaho ikintu cyo kubipfukamira, habaho ikintu cyo kugira gute cyo kubifata nyine uciye bugufi cyane, kwerekana ko ikintu ugiye gufata ni Kristo ubwe. Niyo mpamvu rero iki kimenyetso cyo gupfukama no gukora indi geste yose ugiye gufata Ukaristiya mu gitambo cya misa muzabibona, nta kindi buriya kiba kigenderewe ni ukuramya. Ariko se mu by'ukuri baramije icyo ukuri? Kiriya kintu nicyo cyagakwiriye kuramya? Niyo mpamvu rero mu by'ukuri itorero rya Gatolika rihora nyine riha abantu iki gitambo cya misa, cyangwa se rigahora rihabaha iyi sakramentu ry'Ukaristiya nk'ikimenyetso mu by'ukuri cyo guhora abantu igihe cyose bagiye kurifata bahora baramya icyo kintu. Ibikoreshwa rero nimba mwumva neza, ikiri kuramywa muri uwo mwanya ntabwo ari uwo bihamya, ahubwo ni igikoresho ubwacyo. Abantu bari kuramya Ukaristiya ariko ntibari kuramya iki? Ntabwo bari kuramya icyo umubiri wa Kristo nyine cyangwa se icyo umugati ushushanya. Ibyo rero bigahita byerekana ko nubwo byakorwa inshuro runaka ariko still umugenzo nk'uko Kristo yawutanze wagize gute? Wapfuye. Niyo mpamvu rero bavandimwe iyo bakoze gutya, kuko no mu mateka tubona y'itorero rya Gatolika usibye gusa kuba wenda iki kintu cyo kuramya Ukaristiya, kuko banemera no kuramya, niyo mpamvu akenshi usanga no muri kiriziya habamo amashusho nayo barayaramya. Rero mu by'ukuri uretse kwica gusa nyine umugenzo nk'uko Kristo yawutanze, ariko babiremeye ikigirwamana kandi bakakiramya, ni ukuvuga ngo baba bishe cyangwa se
baba bacumuye kwitegeko rya mbere n'irya kabiri Imana yatanze. Icya mbere ryo kutiremera igishushanyo, ikindi kandi ryo kutakikubita imbere. Ni gute rero uyu mugenzo uba wapfuye? Nuko mu byukuri uyu mugati wapfuye guhera ko gusa icya mbere nuko bawemera mu buryo butari bwo. Icya kabiri mu buryo bwo kushyira mu bikorwa nuko noneho wa muntu umwe ari uri guhabwa iki? Ari guhabwa igikoreshwa mu igaburo ryera kimwe. Ikindi kintu cya kabiri, iyo bagiye kugifata bagifata muri cadre yo kuramya. Icyo gihe rero mu by'ukuri aho kugira ngo baramye uwo bishushanya, batangiye kuramya ibikoresho ubwabyo. Ni nayo mpamvu usibye gusa kuramya igikoresho, nimba koko na padiri ubwe afata agafata igaburo ryera, agafata cya gikombe, agafata na wa mugati, ni ukwerekana ko mu by'ukuri hari ukuntu we abashyizwe hejuru, abandi bakaba bageze gute? Bacishijwe bugufi. Niyo mpamvu hari ikintu hano bavuze, uretse gusa mu by'ukuri kuramya ibikoreshwa mu igaburo ryera, kubizamura hejuru. Nyine uburyo bizamurwa hejuru, nyine bizamurwa nk'ibintu by'agaciro, bizamurwa nka Kristo uzamuwe, noneho abantu bose bakunamira ibyo nkabunamira Kristo. Ariko nyamara atari Kristo, ahubwo ari iki? Ari ibintu bisanzwe cyo mu buzima busanzwe. Icyo gihe rero mu by'ukuri uku kubizamura hejuru, ikindi kandi cyangwa se ngo kubitembereza ngo abantu bagire gute, abantu bagire gute babirame ibintu byose rero mu by'ukuri. Ikindi kintu hano bavuga hano ngo ni ukubibikira kuzakoreshwa mu yindi migenzo y'iyobokamana. Ibi byerekana iki? Nimba mu by'ukuri ikintu gishushanya igikombe cya Kristo, ibi bintu bakabibika kugira ngo bizakoreshwe mu kindi gihe. Mu by'ukuri ikibazo cyane ntabwo ari uko ibikoresho nyine ari byo kibazo, ahubwo uko biri gukoreshwa n'impamvu biri gukoreshwa n'iri rongo. Kuko biri kubikirwa nk'ibintu byera. Turaza kureba kuri iki gice cya nyuma turi kwige uburyo ibi bintu biguma ari bya bindi. Niyo mpamvu rero nta mpamvu yo gusingiza ibintu, nta mpamvu yo kubona umugati ngo tubone ko ari ikintu kidasanzwe, ngo tubone mu by'ukuri igikombe turi gukoresha ngo tubone ko ari ikintu kidasanzwe. Ahubwo ikidasanzwe Bibiliya itwereka n'icyo kimenyetso, n'icyo tuba turi gukora kitwibutsa urupfu rwande rwa Kristo ruri gushushanyirizwa muri ibyo bintu turi gukoresha. Niyo mpamvu rero yavuze aravuga ngo mu by'ukuri kuramya ibikoreshwa mu igaburo ryera, kubizamura hejuru cyangwa kubitembereza ngo abantu babyunamire, no kubibikira kuzakoreshwa mu yindi mirimo y'iyobokamana, byose binyuranye n'imiterere y'uyu mugenzo. Ni gute binyuranye n'iyi miterere y'umugenzo? Twabonye ko uyu mugenzo icya mbere imiterere yabwo n'urwibutso. Nacyo gituma rero mu by'ukuri mu gihe turi kwegera igaburo ryera tujyana nyine uko kuri, kuko tugiye kwibuka urupfu rwa Kristo. Aho rero hano bari kwerekana uburyo bubi rifatwamo nuko abaryegera begera batabona iyo mpamvu, iyo miterere ya Kristo yo kubona ko ari urwibutso rutwibutsa urupfu rwa Kristo, ahubwo bakajyana imitekerezo yo kubona ko ni Kristo ubwe tugiye kugira gute, tugiye gufata. Ibyo bintu rero mu by'ukuri biba bihabanye n'ukuri ku ijambo ry'Imana. Uretse rero gusa kunyuranya n'imiterere y'umugenzo, binyuranye gusa n'icyo Kristo yawushyiriyeho. Kristo yawushyiriyeho kugira ngo tuzajya twibuka, kandi twibuke urupfu. Mu minsi yashize mperuka kumva mwene data umwe ari kwigisha ku igaburo ryera, aravuga ngo iyo turi gufata igaburo ryera wagakwiriye, ni igihe cyo ubundi ntabwo twibuka umuntu akiriho, siko bimeze? Twibuka nyine umuntu nyine kubera ko yapfuye. Ariko aravuga ngo ni igihe dukwiriye gusubiza ibitekerezo byacu inyuma, tukongera kandi tukibuka Kristo avuka ava mu ijuru, asize icyubahiro cye, akambara umubiri, akabaho mu isi yambaye umubiri w'ibyaha,
akaba mu byukuri yishushanyije nk'abantu ariko ataragiraga icyaha, tukongera kandi tugasubira muri ubwo buzima tukagera ku musaraba i Golgota aho Kristo yarabambwe abambiye ibyaha byacu, tukabona igihe apfa akazuka. Icyo kintu nicyo cyagakwiriye kugenda mu bitekerezo byacu igihe turi gufata igaburo ryera, kuruta ko kumva ko gusa ndi kwita ku mugati, ndi kwita ku gikombe, ahubwo nagakwiye gusubiza inyuma nkongera kandi nkagarura amateka y'icyo Kristo yagize gute yadukoreye cyangwa se yakoreye abanyabyaha. Niyo mpamvu rero ntago gusa binyuranyije n'imiterere y'umugenzo, ahubwo binyuranyije n'icyo Kristo yavuze gute yawushyiriyeho, kuko yawushyiriyeho kugira ngo tuzajya twibuka. Niyo mpamvu mu bice bya mbere twize bibanza twabonye ko mu by'ukuri igihe cyose igaburo ryera rifatwa mu buryo bukwiye ni igihe koko tujyana imitekerereze, tujyana ukuri kw'ijambo ry'Imana, nkagenda nzi ko ngiye kwibuka urupfu rwa Kristo. Ikindi kandi kinyereka, njya nkunda kukibabwira turi kwiga iki kintu, kinyereka uburyo iyi migenzo yari ikomeye pe. Tubona igice cya 11 cy'urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto, Pawulo ari gucaha mu itorero ry'i Korinto uburyo umugenzo wari uri gukoreshwa nabi cyangwa se utari urimo gukoreshwa nk'uko Kristo yawugenye. Mu by'ukuri byerekana uburyo wari umugenzo nyine ukwiriye kwitabwaho mu itorero rya Kristo. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri kwima abantu igikombe, kuramya ibikoreshwa mu igaburo, kubizamura hejuru cyangwa kubitembereza ngo abantu babyunamire, no kubibikira kuzakoreshwa mu yindi mirimo y'iyobokamana, byose binyuranye n'imiterere y'umugenzo n'icyo Kristo yageze gute yawushyiriyeho. Iki rero iki gice nta kindi kintu kiri kutwereka, kitwereka ko mu by'ukuri ntabwo igihawe agaciro cyane ari ibikoresho turi gukoresha, ahubwo igihawe agaciro cyane ni icyo ibyo bikoresho biri gusemboriza. Niyo mpamvu ntabwo dukwiriye kwita cyane ku bikoresho, ahubwo dukwiriye kwita ku cyo ibyo bikoresho biri kudushushanyiriza. Ibyo bintu nyine nibwo tuba turi gufata igaburo ryera nk'uko umwami yagize gute, nk'uko umwami yabitanze. Ingingo ya gatanu, haravuga ngo ibintu bifatika bikoreshwa muri uyu mugenzo iyo bimaze gutunganyizwa gukoreshwa nk'uko Kristo yagennye bigirana isano na Kristo wabambwe nk'aho ari we by'ukuri. Reka wenda nsoreza ahangaha haravuga ngo ibintu bifatika bikoreshwa muri uyu mugenzo nk'uko twagiye tubivuga hano babivuga nyine ariko tugeze kuri ibintu bikoreshwa twese tuzi bifatika. Bibiliya ivuga, bavuga umutsima, bakavuga n'igikombe, sibyo? Gusa iyo turi kubona wenda umugati bakoresha, ntago tubona Bibiliya ivuga ngo hakwiriye kuba wenda hari ubwoko bw'umugati runaka. Wenda ngo tube specific tujye tuvuga ngo nimutazana umugati umeze gutya ifunguro ryera nyine ryaba ryagize ikibazo. Mu by'ukuri ntago tubona ko mu by'ukuri avuga ngo umutsima cyangwa se iki umugati. Ikindi kandi nyine tubona igikombe cyangwa se ahandi bavuga divayi. Muri Bibiliya berekana mu by'ukuri igihe Yesu yafataga yavuze nyine iyo bari gukoresha, ariko kandi nayo ntabwo tubona ari itegeko kuvuga mu by'ukuri naho wenda turebe ngo dukwire nyine kubona divayi iri kuvugwa hano. Matayo ibice twari twasomye 26 murongo wa 29, ariko ndababwira rwose yuko ntazanywa ku mbuto z'imizabibu mpereye none nkageza ku munsi nzasangira namwe vino nshya mu bwami bwa Data. Mu by'ukuri hano yari ari kwerekana ko mu by'ukuri ari imbuto z'iki divayi ariko y'umuzabibu, ariko mu by'ukuri ntabwo tubona ari itegeko cyangwa se ngo tubone ahantu birivuga ngo nimudafata divayi y'umuzabibu ifunguro ryera rizaba rigeze gute. Ariko icy'ingenzi cyane ni uko ibikoresho bisemboriza urupfu rwa Kristo nk'uko birivuga bikwiriye kugaragara, hakagaragara umugati, hagaragara na divayi. Ni ibintu nyine bifatika bikwiriye kuboneka mu gihe uwo muhango uri kugira gute uri gukorwa.
niyo mpamvu rero hano abavuga zino simbitindaho kuko ni ibintu du nta hano turabona ibyo byo byose usibye no kuvuga wenda hangaha nta nahantu wenda nimba hari umuntu waye okay wenda ukaristiya yo nabonye bazana kantu ka ari ukuntu nyine ka kameze ko ariko nyine nako gafite uko kasemboriza nyine yo uwo mubiri wa Kristo ariko nta hantu tubona bazana umutsima wenda ngo bavuge ngo umuntu umutsima literari sibyo cyangwa se ngo tubone abantu bazana ikindi kintu gifatika wenda ngo tubone aricyo tugiye gukoresha ntabyo ndabona aho wenda abantu bagiye uyu munsi tubibona tubona dukoresha nyine umugati wo muri brangerie niyo mpamvu nk'iyo abantu cyane bashaka gukritika kubera nyine kutumva ubusobanuro bw'iki kintu abantu batangira nyine kureba ko iki ari umugati nyine usanzwe akabona ko ni wa mugati n'ubundi yariye mu gitondo iwabo akazana niyo mpamvu nko mu Bakorinto Pawulo iyo batangiye gufata ifunguro rya nabi yajyaga ababwira akababwira ati ese ntimufite ingo zanyu kibyari bikwiriye ko ni ukuvuga ngo imigati na hano wagenda ukawurya rero nta mpamvu yo kugira nyine nkaho usa nkaho ariho ngibona umugati kugira ngo njye mpage ntago ikiba kigendera wari ubwinshi bw'umugati uri burye nta nubwo ikiba kigendera ari ubuto bw'umugati uri burye ikigenderewe n'icyo bisemboriza abavandimwe ntago ikigenderewe ari ingano ya divayi uri bufate oya ikigenderewe n'icyo bigira gute n'icyo biri bushushanye niyo mpamvu rero hano bavuga ko mu by'ukuri ibintu bifatika bikoreshwa muri uyu mugenzo nibyo mbabwiye nsubiye inyuma gatoya mbuza kuri ibikoresho twabonye ko ari ibintu bifatika n'ibintu bisanzwe n'ibintu nyine dukoresha nawe ubwawe wakoresha ariko twabonye ko iyo abari kuyobora uwo muhango basenze nuko ibi bikoresho biba bitandukanijwe n'ibisanzwe noneho bigiye gukoreshwa umurimo uhishejwe noneho muri uwo mwanya bikagira ikindi kintu bivuga niyo mpamvu rero yavuze ngo iyo bimaze gutunganyirizwa gukoreshwa nk'uko Kristo yagennye yahise avuga ngo bigirana isano n'iki bigirana isano na Kristo wabambwe ubwe ikindi kandi ravuga ngo nk'aho ari we by'ukuri nubwo byo biba ari ibishushanyo kwerekana iki ni uko iyo bitunganyije cyangwa se bihawe kugira ngo bikoreshwe uyu murimo ni ukuvuga ngo uyu mugati ubuhagarariye umubiri wa Kristo iki gikombe cyagihagarariye amaraso yande ya Kristo noneho bivuye mu bisanzwe bihagarariye ikindi kintu icyo kintu rero bihagarariye ni cyo kintu cy'ingenzi niyo mpamvu yavuze ngo bihita bigirana isano na Kristo umubiri wa Kristo n'amaraso ya Kristo ariko ikintu dukwiriye kumva nubwo byo biba ari iki n'ibishushanyo uyu mugati urashushanya umubiri wa Kristo aya maraso cyangwa se iyi divayi irashushanya iki irashushanya amaraso ya Kristo niyo mpamvu nababwiye icyo twarebye hejuru bihita byerekana uburyo umuntu we ahita yumva ko mu by'ukuri nimba bavuze ngo igikombe ni ukwerekana ko n'umubiri wa Kristo literari ni amaraso ya Kristo rero uwegera akwiriye kugenda gake kubera ko hari n'ibintu byinshi cyane byakoreshwaga nyine ariko bitari ukuri twari turi kubigana nimugoroba na Desire yasaze ndi gutegura uburyo nyine abantu bafataga divayi bakavuga ngo iyi ngiyi ngo ni antivirus ngo ibyaha ngo ni virus rero nta muntu ukwiriye guhunga antivirus ibyo bintu byose ni uburyo abantu batekereza ariko bidahuye mu by'ukuri n'ukuri kw'ibyanditswe niba ntekereza ko ari antivirus ije kwita virus rero imiterere y'umugenzo wagize gute wangiritse ahubwo icyo tubona ni urwibutso rw'urupfu rwa nde urupfu rwa Kristo niyo mpamvu rero iyo bamaze gutunganyirizwa icyo Kristo yawushyiriyeho bihita bigirana isano na Kristo wabambwe ubwe nk'aho ari we by'ukuri nubwo byo biba ari igishushanyo
impamvu rero bakoresha iziterime bakavuga ngo umubiri wa Kristo ndetse bakavuga ngo amaraso ya Kristo nuko mu byukuri ibyo nibyo byabihagarariye byabihagarariye nyine cyo byabihagarariye umubiri wa Kristo n'amaraso ya Kristo ariko mu byukuri ibyo bigakomeza ari bya bindi ngo ku buryo rero rimwe na rimwe byitwa amazina y'ibintu bihagarariye hari igihe nyine iyo tujya kuyitanga ntago tuvuga ngo akira umugati akira divayi ahubwo muri uwo mwanya bigiye gukoreshwa bikoreshwa bihagarariye amazina nyine byitiriwe niyo mpamvu bavuga ngo akira umubiri wa Kristo akira amaraso ya Kristo ariko si ukuwakira nk'ugiye kurya umubiri wa Kristo litera ntabwo ari ukunywa nk'ugiye kunywa amaraso ya Kristo literari ahubwo yavuze ngo mu buryo rimwe na rimwe byitwa amazina y'ibintu bigize gute bihagarariye ni umugati ni divayi byamara gusengerwa bikaba bitandukanyijwe n'ibyari bisanzwe bigiye gukoreshwa umurimo wera niyo mpamvu iyo tugiye gukora uwo mugenzo bya bintu cyangwa se bya bikoresho bisigara noneho biri kwitwa amazina y'ibyo bigize gute bihagarariye mu yandi magambo hano avuze ni umubiri n'amaraso yande n'amaraso ya Kristo rero akandi akindi kintu yavuze ngo nubwo mu buryo bw'ukuri no mu miterere yabo bikomeza kuba umugati na divayi gusa nk'uko byari bimeze na mbere hari ingingo imwe tuziga yerekana ko mu by'ukuri kubwira abantu yuko uyu ari umubiri wa Kristo n'amaraso ya Kristo mu buryo nyine bufatika ntago gusa ari ukunyuranya n'ibyanditswe ahubwo bavuga ko mu by'ukuri na conscience y'abantu nayo ibiri guhungabana ni gute ushobora kukuzanira umugati marangiza nakubwira atakira umubiri wa Kristo nanjye ubwanjye mu bitekerezo byanjye nkicara nkavuga ati kabisa ngiye kurya umubiri wanjye kandi ubona ko ari umugati barimo ati no mu buryo busanzwe bw'umuntu umuntu usanzwe ntabwo ibyo bintu bihura ntabwo bihura ko wampa umugati ngo mbone ko wahindutse umubiri w'umuntu rero usibye gusa rero mu by'ukuri kunyuranya n'ibyanditswe na conscience y'umuntu ntabwo ibyo bintu nyine n'ibitekerezo no gutekereza k'umuntu ntabwo bihura niyo mpamvu rero mu by'ukuri reka nsome wenda nko mu Bakorinto ba mbere igice cya 11 nk'uko dukomeza ku Bakorinto ba mbere ni ibice 11 murongo wa 26 murongo wa 28 uburyo bibiri ikomeza ko kuyo biri gukoreshwa nubwo mu by'ukuri bihagarara mu mazina y'icyo bihagarariye ariko kandi mu busanzwe bikomeza kwitwa kwa kundi mwumve ikintu cyane mu by'ukuri confession biri kutwigisha ni imiterere y'uyu mugenzo twajya mu bintu byinshi tukavuga ibintu byinshi ariko ikintu cy'ingenzi cyane turi kubwirwa ni uko ikintu gikwiriye kwitabwaho mu gihe turi gufata igaburo ryera ntabwo ari ibikoresho ahubwo ni impamvu umugenzo washyiriweho nta kindi rero ni ukwibuka 26 uko muzajya murya uwo mutsima mukanywera kuri icyo gikombe muzaba mwerekana urupfu rw'umwami Yesu kugeza azazira icyo gituma umuntu wese urya umutsima w'umwami wacu cyangwa uzanywera ku gikombe cye uko bidakwiriye azagigwaho n'urubanza rwo gucumura ku mubiri n'amaraso y'umwami Yesu ariko murebe hano uko muzajya murya uwo mutsima ari kubivuga mu buryo nyine yuko bya bintu bikitwa amazina yabyo nyine bikomeza kwitwa amazina yabyo nubwo iyo bigiye gukoreshwa byitwa amazina y'ibyo bihagarariye
muzajya murya uwo mutsima mukanywera kuri icyo gikombe muzaba mwerekana urupfu rw'umwami Yesu kugeza azagira gute azazira. Rero bavandimwe nsoza kugira ngo wenda tuze kujya mu bibazo cyangwa inyunganizi, ntabwo nyine nagiye andetaye ibi bintu, ariko mu by'ukuri hari ikintu cy'ingenzi mu by'ukuri umutima w'ibi bintu tuba dushaka kugira ngo nibura buri muntu wese yumve. Twajya mu mateka, twajya hehe, ariko icy'ingenzi buri muntu wese akwiriye gusigarana ni imiterere y'uyu mugenzo. Nuko mu by'ukuri impamvu yabyo ni ukwibuka urupfu rwa Kristo. Ntabwo ibifite agaciro ari ibikoresho, ntabwo ibifite agaciro ari ukubizamura cyangwa kubimanura. Igifite agaciro ni uko igihe tugiye kwegera igaburo ryera dukwiriye kumenya yuko mu by'ukuri tugiye kwibuka urupfu rwa Kristo. Ikindi kandi ni uko mu by'ukuri ibikoresho dukoresha biba ari ibintu biba bikiri ibikoresho, ariko aho bitandukaniye ni uko nyuma yo gusengerwa cyangwa se nyuma y'isengesho, navuga ngo umurimo byakoreshwaga mu buryo busanzwe urahinduka bikaba bigiye gukoreshwa undi murimo woheshejwe. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri icyo gihe iyo biri gukoreshwa bifata amazina bihagarariye, tukavuga ngo ni umubiri wa Kristo, tukavuga ngo ni amaraso yande ya Kristo. Aho twasomye nko muri akaba nasomye muri Matayo honyine ukuntu nyine Yesu iyo yavugaga akereka wa mutsima, ariko kandi agahita yerekana n'icyo bihagarariye akagiha abigishwa be. Bakirya Yesu yenda umutsima, wari umutsima usanzwe, arawushimira, arawumanyagura, arababwira ati ni mwende, uyu ni umubiri wanjye. Ni umutsima, ariko agiye kuba arababwira ngo uyu ni umubiri wanjye. Ni ukuvuga ngo wa mutsima wari usanzwe, nyuma yo kuwushimira uhagaze mu mwanya wo gukora none icyo ugize gute uhagarariye. Yesu yenda igikombe aragishimira, arakibaha arababwira ati munywere kuri iki mwese, kuko yari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi kugira ngo bagire gute bababarirwe ibyaha. Ni igikombe, ariko yamara gushimira akavuga ngo ni amaraso yanjye. Ni umutsima, yamara gushimira akavuga ngo uyu ni umubiri wanjye. Kwerekana ko mu by'ukuri akavuga ngo ibyo mujye mubikora ku bw'impamvu imwe gusa. Impamvu imwe gusa ni ukugira ngo mwibuke urupfu rwanjye kugeza aho nzazira. Ya rero kwa kabiri ndumva tuzasoza ibi bice, mwami nadushoboza. Murakoze. Ubwo twajya yaba mu bibazo cyangwa se inyunganizi, kuko nzi ko ni topic nyine ifite ibibazo byinshi, umuntu yibaza, uko umuntu atekereza, bituma rero kuyama mu by'ukuri.